Mbese ko waramutse? Sira nk'ugiye gukora? Ngiye ku ishuri. Ako hehe? Ku ishuri, dufite ikizamini. Ako igihe navugiye ntabwo wumva, ntabwo wumva. Undi ninde wakuroze? Ufite ikihe kibazo? Ubizi koko ko ibintu byose. Ngiye ku ishuri. Reba ukuntu izi mbuga zisa, reba, itegereze, itegereze, reba biriya bishingwe byose, reba iyi myenda idafuze byose, nta Uretse soni. ko nari mfite ikizamini, niyo mpamvu ntabikoze. Nari ngiye ku ishuri, mfite Ntiwongere kunshyushya mu mutwe. Ndavuze ngo nonaha mu nzu ukuramo imyenda, uze ukubura iyi mbuga, ufure iyi myenda, ntunteshe umutwe. Ase, Ntutuma. Byibuze mbabarira, ndakwinginze, byibuze ndakwinginze. Muko wumva nkubwira, nyirashya, ntunshingeho. Ndavuze ngo injira mu nzu nonaha. Wambaye. Ukuremo. Ndakwinginze, mfite ikizamini ntagikoze. Ntunshyushye mu mutwe ntakwasa. Bahita banyirukana ku ishuri. Ntunshyushye. Basi ndakwinginze, ibi byose ni Ntica. ukuri. Ubundi ubu ngubu. Nunyemera, ibi byose ni ukuri kw'Imana. Ndavuze ngo none aha ngaha. None se mfite ikizamini. Ntubone mu nzu. Wambaye. Genda ukuremo kandi ndaguseka, ntutume ngukubita urushyi rwiza mu nzu, ntunteshe umutwe. Basi mpa amahirwe yanyu. Bahe. Baranyirukana. Ayo naguhaye ntabwo ari amahirwe, ntabwo ari amahirwe. Ndabizi warakoze. Niba atari amahirwe, umvira aha ngaha. Ndagushimira. Ndakwiyamye, ndavuze ngo nonaha mu nzu vuba, nta soni. Kandi nongera kuvuga. Nibanyirukana ubu ndabigenza neza. Nongera kuvuga ndagusekura. None aha ngaha mu nzu, nta soni. Nyuma mwarigize, nta kundi nyine. Nta soni. Reka nze mbikore, nta Heye. kibazo. Kandi ndabikora vuba vuba, ndahita ngenda. Ntabwo uzanyigana ayo wigira ku ishuri, rega yaramingaritse gusa. Vuba vuba ndebe ko najya ku ishuri, mukorere ibyo ashaka nyine. Sinzi niba ndi busange n'ikizamini batakirangije. Sinzarota, sinzarota, ndaburambiwe. Ariko ntacyo ntashaka. Si bashaka ko mukorera, shaka ngo mbikore n'umutima mwiza birangire. Vuba vuba. Niko muko, igihe nakubwiriye ngo ufure iyi myenda, n'ubu ntibikirimo. Nari ndimo kubifura nyine, wambwiye ngo mpere kuri ishati, ngo ugiye ngo ngiye. None se ukayikunja kunja gutyo? Reba uko uyifashe. Nari ndimo kuyifura n'ukuri kw'Imana. Washanuwe, nta soni, washanuwe. Genda ahereye nkubwira ngo urandambiye, urandambiye, nko kugira ngo nkubwire ikintu ntugikora, ahubwo uhora untesha umutwe gusa. None se ko Reba ukuntu ibi bintu bisa. Iyi myenda nayisize kuva ryari? Ndakubwira inshuro zingahe? Wambabarira. Reba ibiro bya igisiga cy'indwara rurerure kimenye. Basi Ibyo reka bintu ufite byanatuma ufura. Ariko noneho nyirasafari ntabwo. Ariko se ko Reba. wambabarira byibuze. Washano ibyanjye, washano by'umukobwa ntabwo. Ko ubizi ko navuye ku Noneho kazi. uraje umbone. Nta mafaranga. Uraje umbone, uraje. Wambariye ko. Ndakwereka, uraje umbone. Aho so nzajya nkora akazi kawe gute ko Ziba! kumfata gutya? Uyu mugore ko kumfata ko ngerageza gukora buri kimwe cyose ansabye, Imana wambabare ukandengera. Ariko ntacyo, Imana uri umutima ukomeye. Reka nkore ibyo nsaba vuba vuba, nta kibazo. Umuntu wiyenza wawe. Basi. Gusa, isi irananiye pe. Nta kibazo, ntamvanye mu tuntu tutakizi. Agaki ko ndeba waturutse ahantu hose? Nta kibazo, njyewe ndi gufura nimenaguraho amazi cyane ntabi. Iyo ndi gufura nkunda kwimena. Kimenagura amazi se noneho ukamera nk'umuntu waguye mu ngunguru y'amazi we? Niko njyewe mfura, subizi no mu cyaro ko gufura mfura gato. Iyo ndi gufuranya niko Ugafura bingendekera. ukamera gutya? Ii, iyo ndi gufuranya ni uku bingendekera, nimenaguraho amazi. Ugatota ukava ku musatsi kugera ku birenge. Reka niko bikagutera ikibazo ibi ngibi. Uzi ko washeshe n'urumeza? Ni uku bingendekera njyewe. Nese ko wambaye ibirenge, Kanya? Iyo ndi gufura si ngombwa kwambara, iyo nambaye impu z'ibirenge niko mfura vuba vuba. Sha, uragakoze pe. Biriya byose buriya urabifura birangiza? Nta, ni byinshi koko, ari byinshi. Nese ko utagiye ku ishuri? Mbese ntabwo twize. Kubera iki? Nyine twagize congé, ntabwo twigeze twiga. Niyo mpamvu navuze ngo reka ibi byose mbikore, mbifure nyine, byari bimaze iminsi bimeze nabi. Aha cyakora ukoze isuku pe, ni Imana yaguhaye ukabona kujya gukora isuku. Eh, wenda byahuriranye. Agashakanya, reka nkubwire, ni umuryango tuvukamo. Kanya, uzambabarire, umbabarire, ntuzadusebye. Ni aka kanya mbonye ko kugira ngo mugire inama, kuko nzajya nshobozwa ntateraguwe hejuru nk'uko nguko mba profise nyine nkasanga uri nka wenyine. Ujye utega amatwi ikintu nkubwiye, ukibike ku mutima. Turabizi, njya gutsinda natsinze mfite amanota menshi, nayo mpamvu banyohereje kwiga muri Kigali. Urabizi, nk'umwana w'umukobwa kugira ngo agire ayo mahirwe noneho nyuma akayapfusha ubusa, ntabwo nabahemukira. Oya, ndakwizeye. Ntabwo narangara, ntabwo nakora ikosa ryo kurangara. Nari mbonye amahirwe, sinshaka kubasebya, icyo uzakibagirwa. Nukora amahirwe wabonye ntuzayapfusha ubusa cyangwa uyaterere inyoni. Kandi noneho buriya uko ubibona nubatse urugo, ubona bitomboka bitomboka, bijye bikubera isomo. Narabibonye. Sibyo? Nyine ariko bizashira, ariko Bigaragare. Ntugakomeze, ibintu bizashira biriya ntabwo. Bizashya, ariko reka nkubwire, ushobora gushaka urugo ukamera nk'urwanjye, sibyo? Ugasanga umugabo wenda ameze nk'umugore wawe, sibyo? Uzajya umenya ubwenge bw'uko ugomba gukanira ubu ngubu utegura ejo hawe hazaza, kuko ushobora kwitunga. Wumva umugabo akakunanira, urugo rukakunanira, aho gushakisha ukuntu wategura se nshatse urugo bikamera gutya, nakibeshaho gute ntagiye kurushya mama, ntagiye kurusha umuryango? Gusa uravuga ukuri gusa nyine, ariko wenda bizashira, humura, nta kintu, nta kibazo. Ni ukuri. Rwose buriya nkukundira ko nkubwira ukanyumva, utajya ungora. Si ubu ntumvishe wowe koko, musaza wanjye ubu nakumva niko inde? Ah, wa mugore ari hehe? Ari muri salo arimo kureba filime, twari turimo gufatanya gufura iyi myenda nyine. Arananiwe, ahise ajya kureba agafilime. Muri iyi minsi ni marayika kuri njyewe, kandi nawe ndakeka mbese nta kibintu, ni amahoro, jya utuza, nta kibazo. Kanyakangere mu nzu rero, sibyo? Sawa, nanjye reka ndebe iriya Yakomeza myenda akazi ko keza, ariko ibyo nkubwiye byo kwita ku masomo, ugatekereza aho twavuye n'aho tugana, ujye Tubizi, ubyerekeza. Sinshobora gusiba twize, sinshobora kugira iki, amasomo yanjye nicyo kintu rero Ayo n'uyu mpamvu munsi ni uko nyine twageze congé, ubundi ntabwo wari kunsanga hano. Ayo mpamvu yo gushakisha, ngakomeza nyine ufure, niba atangiye kujya agufasha n'ibindi wenda rero bizakunda, twihangane. Cyayi, imyenda yose ni nkaho rwose twafatanyije gufura. Imana ibaho. Ubanza warashenze cyane, wenda agahinduka. Sha, reka nduhuke nyine, nanjye mvuye gushakisha. Sawa. Sawa. Ako se ubu nzajya mpora mpesha umurwayi koko? Ubu ngubu sinzi ko abandi ikizamini bakirangije. Mana, nababwiye umuvandimwe wanyu ngo nta kibazo dufitanye n'uriya mugore, ndamubeshya ngo kwa amazi ngo ni ukuyimenagura. Gusa nta kibazo nyine, njya gukorana biriya byose, noneho ejo turasanga nta kibazo. Ariko n'akazi akaji no kugenda si kino mu muhanda, Imodoka zakugonga. Oya. Witwa nde se? Ange. Witwa Anje. Kina mu muhanda ni bibi. Njyewe nitwa Kanyana. Eh, Anje, wiga he? Wiga kuri Kirikiri. Wiga mu wa kangahe? Wa gatandatu. Wa gatandatu. Akabebe nkawe mu wa gatandatu? Yego. Uri hafi kuzakora icya leta? Mm. Ntubabona afunzwe n'ibikoresho. Niga hafi y'ishuri ryanyu. Amakuru se umeze neza? Aka kantu se ni akaji ku ishuri ryanyu baba bakabahaye cyangwa nako? Ko naguriye. Mwese mutagira ibiceri. Ibiceri se wabikuye he? Ubonye mbona uri akana keza, gusa nyine ni uko wagendaga uri kubagana mu muhanda, jya ugenda umeze neza, sibyo? Utazakugonga. Ufite n'akazina keza. Ah, ngaho reka nkureka, ariko ntiwongeye gukinira mu muhanda, ujye ugenda ku ntuza, ugenda ku mpande y'umuhanda batazakugonga, sibyo? Harya wiga mu wa kangahe? Mu wa gatandatu. Nari ngize ngo wiga muri maternelle, ngo nguhereze agapapuro impano y'agapenso. Nta kibazo wakaguha. Ntakavuga. Yakira gusa umwana wo mu wa gatandatu agapenso urakoze. Okay, cyangwa ukanibukire. Ariko ntuzongere gukina mu muhanda, ugendera ku mpande z'umuhanda, dore nsanzwe gukina mu muhanda bakugonga. Sibyo? Bye, akana keza. Ntongeye kugikinira mu muhanda. Rwose njya nishimiye rwose ukuntu mbona ubanye na mushiki wanjye pe. Neza, ubwo igishimishije hagati aho ngaho ni iki? Wa mugore, nsigaye mbona uru rugo nkabona rwose amahoro yararutashye kandi ndabyishimiye. Ese ko mbere nabonaga ari induru gusa? Ariko ibintu byose ugira ngo bizahora ari induru? Oya, ntabwo byahora ari induru. Mbese buriya rega icyaburaga ko ari wowe gusa, kugira ngo ibindi ntibyari bibaye. Ariko ubu nta kibazo, ni sawa, ubwo ntacyo bitwaye. Ariko ngewe rwose nkubwiye, ntabwo najya ngo ntengamare ngo ubu bintu ni amahoro, kuko mba mbona nibonamo neza ngewe. Si noneho byo ni ibiki urimo? Ndi mu kazi. Ko nawe ako kazi kawe rero ugere kumwe n'umwanya tuvugana. Umeze bite se? Ni sawa, nta kibazo rwose, ibintu ni amahoro. Siko ndeba uri kunyihunza. Ntabwo mwihunga gahari, siko iyo utujemo gakeya utangiye kuvuga nabi. Nyine nuko mba mbona wanyihungije, kandi bigamba nanagukumbura. Siko ndeba ufite ubwoba. Ahubwo ujye uvugana nanjye undeba. Icyo kibazo gihari. Kureba. Ko mbona ntazi ukuntu usigaye wifashe muri iyi minsi. Ese mugore, wambabare mugore mwiza koko, ko mwubaha abantu bawe bose, ukambabara tugashaka umukozi mushiki wanjye akaruhuka. Uvuze ngo iki? Ngo umuki? Tugashaka umukozi mushiki wanjye akajya areka. Umuki? Ngo uvuze iki? Umukozi. Wo kumara iki? Ese ubu ngubu kuko mushiki wanjye ubona yirirwa avunika avunika akavunagurika hejuru y'icyo, ni umukozi Ariko twabonye. Narumiwe, muzira n'abimereye neza. None se ni akahe kazi akubwira akora muri uru rugo? Ako se. Niba ndi gukoropa aba yoza ibyombo, naba ndi gufura Utari se gusakuza. akaba ari gukubura imboga. Ntabwo ari wowe ubizamuye se? Ntabwo mbizamura se, byaba bimanutse cyangwa byaba bisinziriye? None se urambwira ngo ndimo ndabangamira mushike, umukozi ni uwo kumara iki muri uru rugo? Ntabwo twihagije? Se umugore mwiza, ko wari umeze neza, uhindutse? Umva nkubwire, ubu urumva rero umaze kugwiza ifaranga ku buryo ugiye kuzana umukozi. Badukeneye umukozi kuko rwose mushiki wanjye aravunika kandi Avunika twabibonye hehe? Ariko noneho rero muzira n'abimereye neza. Ubu nje kukuganiriza ibintu ari amahoro, ngira ngo mu gikoni ibintu bibe bitungana, nkuzanire tuganire, uratangira ngo umukozi wo kumaza iki se? Wirirwa uryama. Ah, umukozi ndabaze. nijye nzamuhemba. None se urambwira ngo ndimo ndabangamira mushike, umukozi ni uwo kumara iki muri uru rugo? Ntabwo twihagije? Uriya urukwavu rw'umweru rero rwihishe mu murima w'ubunyobwa ava ariko. Ariko jya uvuga undeba, utangiye kuntuka Ndi mu se? kazi reka. Akazi kavugira amagambo ameze gutyo se, cyangwa utangiye kumenyera? Kandi ntutume nzamuka, ntukore mu mutwe ntaza kukwemeza. Ndabona witonze ma. None se urambaza iki? Ikirura rwose, uruhu rw'intama ntarwo. Uvuze ngo iki? Ako se Ngo iki? Wambabariye nase banza ugenda kujya unkubita. Ngo uvuze iki? Asi ibintu nsomye hano mu Cyongereza, kuba nsomye ikirura ngasoma n'uruhu rw'intama ni ibintu wumva. Utangiye kunsuzugura ye kuko ntizi, ubwo uratangiye. Oya, warize mama, nawe ko werekezaga abandi, warize pe. Ubwo naberekezaga he? Oya, ni ukuvuga ugiye kujya ku ishuri, ako kuki umfata nk'umwana? Kandi reka nkubwire. Hano muri uru rugo kuki? Witwararika, wirinde, ntaza guserera nawe. Ntabwo abantu babona ahantu hari amahoro bakumara no mu mutwe. Bakubwire nako ndaje ntegura ameza, mugabo mwiza, tujye ku meza. Nzamukandamiza wenda azabona. Umusaza utangiye kunteza, musaza we, uretse.